Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi ku byo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akwihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Ntabwo tukiri abisi, turi mu isi nk'abashyitsi n'abimukira, ntabwo turi abisi. Rero abo bantu bafite pasiporo y'ijuru niba Imana izaza gutwara. Ntabwo izaza gutwara abantu bafite pasiporo y'isi kuko nabi ikindi gihugu. Rero ni ukuvuga ngo turi hano turi abana b'Imana, turi hano turi ubwo turi muri kingdom, mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu tugomba kugira iyo mindset kandi tukabibamo buri munsi, tunyura mu irembo. Kristo ni werembo, tutarabajura tutababanyazi, kuko kuba umujura n'umunyazi ni wowe wibeshya. Nuko uvuga ngo inzira guca muri iriya nzira shyashya yadukiriye yinjira muri presence y'Imana ni ugupfa kuri kamere yawe, ni ugupfa ku muntu wa kera, nawe ni uguca muri iriya nzira. Mu yandi magambo, nawe ni uguca ku musaraba ugenda inyuma mu birenge by'umwami Yesu, kuko iyo nzira yaguciriye iroroshye cyane, yarayoroheje, yabaye irembo ry'intama kugira ngo uce muri we, kuko ni werembo, unyure muri werembo hanyuma ushobore gusingira, wambuke, ushobore kubona urwuri kandi urubone ku bwinshi. Noneho rero yavuze, ntabwo nshaka icyo kintu cy'iki distance cy'umworero uri hagati yanjye nawe, ibyo nyifuzaho kamu ngwino ngwino jyewe ubane ube muri iki, ubane ube muri jyembe muri wowe. Nibyo Imana idushakaho, kuko za formule dukomeza gukora buri munsi dusenga Imana ibiyo, icyo ni kinyejana kitakibaho. Ntabwo dusenga Imana ibiyo, ni Imana igendera muri twe, igakorera muri twe, igatura muri twe. Iyo Paul arimo avuga ati twebwe rero ahubwo itwegereye cyane kurenza n'umwenda kwambaye, ntabwo turi muri babandi bakabakaba bashakisha batazi yiri. Reka duhuze umutima dusenge. Data mu izina rikomeye rya Yesu, nanone Mana, uyu mwanya tugezemo no gusangira ijambo ryawe, ndagusaba mwami kugira ngo uyu mwanya uri special, utameze nk'indi nk'undi mwanya twamaze ahandi, kuko dukeneye ibindi bishyashya Data, dukeneye kunguka, dukeneye kongera gutezwa imbere mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu ari wowe nsabye kugira ngo abari ushobora kutwinspira muri byose, abari uduhishurira byose, abari uvugana natwe muri byose, kugira ngo ubugingo bwacu bukire. Ndabisabye mu izina rikomeye ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ijambo nshaka kudusangira uyu munsi ni ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cyaho cya 14. Reka dufungure tuhasome, ariko ushaka kwandika umutwe w'amagambo ni ijambo rimwe ndi bwigisheho rivuga ko Yesu niwe nzira. Ubundi ajya aba ari amagambo atatu akurikiranye, aho Yesu yivuga ati nijye nzira, nijye kuri, nijye bugingo, ariko mpisemo gukoresha ako kamwe inzira, kuko byose mbifatanyije ntabwo twabibashaka akanya kubirangiza. Ndashaka kudetaya nibura kamwe ku kandi, rero ndetaye uburyo Kristo Yesu ari we nzira.
rero uri wandika umuntu kwamagambo wandike ko wandike Yesu niwe nzira no kuvuga ngo umurongo turi bubone uri ku niki gice ca 14 reka dusome byose hamwe duhere ku murongo wa mbere haravuga ngo ni Yesu uri muvuga wabwiraga bigishwa be arababwira ngo ntimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazo menshi iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo hondi namwe muzabeyo kandi ahonja inzira murayizi kuvuga ngo hari ahantu ajya kandi noneho n'inzira arimo arababwira ngo barayizi umurongo wa gatanu Toma aramubwira ati databuja ntituza hujya inzira twayibwirwa n'iki uwe yatekerezaga yuko uwe yarimo avuga yuko ahwajya bahazi n'inzira ijyayo bayizi noneho baramubwiye bati mu kanwa ka Toma baramubwiye bati databuja ntabwo tuzi yujya none si inzira yo twayibwirwa n'iki kandi tutazi niyujya donc ntibazi inzira ntibazi niyajya murongo wa gatandatu Yesu arababwira ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo nta wujya kwa data ntamujyanye mu yandi magambo hano asubije ibibazo byombi asubije ikibazo cy'inzira kuko asobanuye ko ari we nzira n'umurongo wa gatandatu asobanuye ko ari we nzira cyo ni kimwe ikindi cya kabiri kuri be yaho asubije yuko ngo nta wujya kwa data ntamujyanye donc uburya aho ajya ni kwa data ubwo ibibazo birasubijwe aho ajya ni kwa data inzira ijyayo ni Kristo ni Yesu murongo wa karindwi iyo aba mwaramenye muba mwaramenye na data uhereye none muramuzi kandi mwamurebye Filipo aramubwira ati databuja twereke data wa twese biraba bihagije Yesu aramubaza ati nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi niho wari wamenya Filipo umbonye ababonye data niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese ntiwizera ko ndi muri data na data akaba muri je amagambo mubwira sinyavuga ku bwanjye ahubwo data uguma muri je ni ukora imirimo ye okay ariko reka twebwe turangirize kuri uyu murongo ku bw'isomo tugiye kwiga reka turangirize kuri uyu murongo wa gatandatu voilà no kuvuga ngo Yesu asobanuye ko ari we nzira asobanuriye ko kandi aho ajya ari kwa data asubiza ibibazo byaba bigishwa be mwibuke umutwe w'amagambo turimo twiga no kumenya ngo Yesu niwe nzira ntabwo turimo dushaka kugira ngo twumve story uko yagenze ahubwo niba yari inzira kuri Filipo akaba inzira kuri Thomas akaba inzira kubigishwa be niko ari inzira kubigishwa be uyu munsi na none no kuvuga ngo aho ajya kubategurira uko hategurira Filipo niko hategurira jyewe nawe uyu munsi rero dufite intere yo kugira ngo tubyumve neza tumenye uburyo ari we nzira kandi tumenye naho ajya nkuko nabo bari bafite intere yo kubimenya uyu munsi okay reka nkoreshe undi murongo kugira ngo bize koroha tujye mu butumwa bwiza ndashaka guhuza ino mirongo yombi turajya mu butumwa bwiza n'ubundi bwa Yohana tujye ku gice cy'icumi no gusubira inyuma ho gatoya ibice bine gusa aho Yesu asobanura ko ari we mwungeri mwiza haravuga ngo yaratangira aravuga ati ni ukuri mpere ku murongo wa mbere naho yaravuze ngo ni ukuri ndababwira yuko winjira mu irembo ry'intama atanyuze gusubira inyuma Ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akuririra ahandi uwo aba ari umujura n'umunyazi umuntu winjira mu rugo rw'intama hanyuma ntanyure mu irembo ahubwo akuririra ahandi uwo ni umujura ni n'umunyazi ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama ni ukuvuga ngo turi burebe irembo turi buhite tumenya n'umwungeri uwo ari we umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura iyo amaze kwahura izo zose azijya imbere intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye
undi ntizimukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacirwa umugani ariko ntibamenya ibyababwiye. Ubwo rero agiye kujya wenda arimo aravugira muri standard mu buryo bw'imyumvire buri hejuru, none agiye kugerageza kuvuga mu buryo bundi bworoshye ku buryo bari bushobora kubyumva. Umurongo wa gatandatu, Yesu abakiriwe umugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, nukuri nukuri ndababwira yuko ari rye rembo ry'intama. Urumva kubicisha mu migani, arabyihoreye arababwira ati burya ni rye rembo ry'intama. Mwibuke uwo n'umurongo wa karindwi. Ubwo tugiye gukoresha igisubizo tubonye hano kugira ngo dutangire dusubize ibibazo hano haruguru. Yesu ubwe avuze yuko ari we rembo ry'intama. Okay. Mwibuke umurongo wa kabiri. Yavuze ngo ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. None ni we rembo ry'intama. It means kuburyo ari we rembo ry'intama ni nawe mwungeri. Nkuko n'umuntu ari buvuge ko ari we mwungeri. Ikindi kibazo cya hano haruguru ku murongo wa mbere. Yari yavuze ngo nukuri nukuri ndababwira yuko winjira mu irembo mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahuba kurira handi uwaba ari umujura n'umunyazi. None rero Yesu niwe rembo himself. Bisobanura ngo kwinjira mu rugo bisaba guca muri Kristo, ariko guca mu irembo. Bitabaye ibyo waba uri umujura ukaba uri umunyazi. Dukomeze murongo wa karindwi niho twari turiho. Nuko Yesu arongera ababwira ati, nukuri nukuri ndababwira yuko ari rye rembo ry'intama. Abambanjirije bose bari abajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumviye. Turasobanura abo bajura n'abanyazi nababa bameze gute. Ariko nanone dukoresha umururu ya murongo wa mbere, yavuze ngo uri umujura uri umunyazi ni umuntu wese utanyura mu irembo. Mu yandi magambo tutarajya muri byinshi, ni umuntu utanyura muri Kristo, kuko Yesu yavuze ko ari we rembo. Uwo ntabwo anyura, utanyura muri Kristo wese ni umujura ni umunyazi, niko Bibiliya ibivuze. Okay, murongo w'icyenda. Ni rye rembo, umuntu niyinjira muri rye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Umujura ntazanwa n'ikindi. Ubwo ni wa mujura w'umunyazi, wa mujura iyo yinjiye mu irembo ry'intama burya ntabwo abagenzwa we n'urwuri. Umujura ntazanwa n'ikindi ketse kwiba no kwica no kurimbura. Ariko jyeweho jyewe rembo ry'intama nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibubone ku bwinshi. Arakomeje murongo wa cumi na rimwe. Kuba ari we rembo ry'intama bimuhindura otomatikoma kuri uyu murongo wa cumi na rimwe, havuze ati, nijye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ni we rembo, ni we mwungeri mwiza, kandi ikimugira umwungeri mwiza kikanamugira irembo ni uko apfira intama ze. Ni ukuvuga ngo bimuhindura irembo kubwo gupfa. Ariko uragirira ibihembo atari umwungeri bwite, ubwo ni babandi b'abajura n'abanyazi. Ngo kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitanyagura, kuko ari uw'ibihembo arahunga ntigite ku ntama. Nijye mwungeri mwiza kandi menye izanjye, izanjye zikamenya nk'uko Data amenya nanjye nkamumenya, kandi mpfira intama zanjye. Muri ubwo buryo bwo gupfira intama ze niko azibera irembo, ni nako azibera umwungeri. Okay, murongo wa cumi na karindwi. Igituma Data nkunda nuko ntanga ubugingo bwanjye mbusubirane. Urumva, Data nkunda kuko ndi butanga ubugingo bwanjye, ndi bwemere gupfira intama zanjye. Reka tube duhagarikiye aho turebe icyo Bibiliya irimo ihavuga. Mwibuke umutwe w'amagambo turiho, turimo turareba uburyo Yesu ari we nzira. Muri ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cy'icumi, Bibiliya idusobanuriye uburyo Yesu asobanuye ko burya ari we rembo ry'intama, akaba ari nawe mwungeri. Ariko uburyo aba irembo ry'intama ntabwo ari uko ahagaze ku bikingi, oya, ntabwo ari aho bihuriye. Ntabwo ari uko yishyize hejuru kurenza abandi bamubanjije cyangwa n'abazamukurikira n'ibindi byose, ahubwo ikibimutera ni uko ari we wenyine. Ukurikije nk'ubuhanuzi, ubuhanuzi bwa Yohana ku kirwa cya Patmosi, igihe Yesu yemeraga gucungura, yemeraga gutanga ubugingo bwe kubwa intama ze, Bibiliya iravuga ngo Yohana yabonanye yicaye mu kuboko kw'iburyo igitabo kifungishije ubushishi, hanyuma
ni igitabo bien sûr ko ari igitabo cy'ubugingo niko bibiliya handi busobanura hanyuma cyari gikeneye kugira uki ubriza izo so umuvuna umenu bwo bushishi ufungura igitabo wakamena ubushishi bugifatanije hanyuma ngo habura wakibumbura icyo gitabo kuko kukibumbura ntabwo byari ibintu byoroshye yenda wajya ngo kwari gufata igitabo kuko Yohana akomeza bihanura kuko habuze umuntu numwe ngo nuwakireba uko abamarayika bakubaraye habuze nuwakireba noneho Yohana ategereza ko nibo abamarayika byo mu ijuru bibananiye yenda muri mwisi hari bubone ku muntu wabikora ntawabonetse ngo nikuzimu habuze wabikora niko ijambo ry'Imana rivuga hanyuma Yohana atangira kurira ababajwe nuko habuze uwabumura icyo gitabo no kuvuga ngo uwadufungurira inzira y'ubugingo hanyuma noneho ubwo yari marira baramubwira bati wirira dori ntari mu muryango wa Yuda niwe wabonetse awe aremeye kugira ngo abumbure icyo gitabo hanyuma Yohana agiye kureba ngo abona n'umwana w'intama usa n'uwatambwe wakaswe ku ijosi watambwe wabaye igitambo gitambirwa ibyaha ni kuvuga ngo nibwo bwari uburyo bwo kugira ngo dufungurirwe inzira y'ubugingo kubera iki kubera ko twese twakoze ibyaha ntihagira n'umwe ushyikira gukiranuka kw'Imana byasabaga rero ushobora kuba igitambo cy'ibyaha byacu kugira ngo atange ubugingo bwe ku bwacu kugira ngo muri we tubone gukiranuka kw'Imana yacu akaba rero ariyo mpamvu Yesu Kristo ari wavuga ati rero ni jyewe rembo ry'intama mu yandi magambo ni jyewe gitabo cy'ubugingo cyafunguwe nta muntu n'umwe rero ushobora kwandikwa mu bugingo atabitanyuze muri jyewe niyo mpamvu ari wuhinduka inzira niyo mpamvu nahavuga ati aho mpindukira irembo ry'intama kugira ngo intama zinjire mu rugo nuko jyewe ntanga ubuzima bwanjye jyewe ndatanga ubugingo bwanjye kugira ngo intama zishobore kubaho ibyo yabivuze mu murongo wa karindwi donc reka dusubire mu byumve akavuga uburyo ari we rembo ry'intama kandi ari we abutanga ari mu buryo bwo gupfa murongo wa karindwi ngo nuko Yesu arongera ababwira ati nukuri ndababwira yuko ari jye rembo ry'intama umurongo w'icyenda ati ni jye rembo umuntu niyinjira muri jye azakizwa azinjira soke kandi azabona urwuri hanyuma umurongo wa 11 nawo akavuga ati nige mwungeri mwiza apfira intamaze umurongo wa 14 n'uwa 15 akavuga ngo nige mwungeri mwiza kandi menye izange zikamenya nkugo data menya nange nkamumenya kandi mpfira intama zange urumva kuba umwunge kuburembo ntabwo ari uko yihaye izina rikomeye ahubwo ari irembo ryabonetse ku musaraba irembo ryabonekeye Golgota kugira ngo dushobore kubona ubugingo niho yabereye irembo iyo haboneka rero n'uwundi wakashoboye kubearinga ibyaha byacu hanyuma akajya ku musaraba nawe yakabaye irembo ariko nk'uko Yohana yabihanuye habuze n'umwe ushobora gukora icyo habuze n'umwe uba qualified uba wore niko Bibiliya ivuga kuko iyo abamarayika bamuramya kuri kiriya gice cya gatanu cy'ibyahishuwe baravuga ngo kuko ni wowe ukwiriye ntabwo ari ubushake gusa ahubwo yari anakwiriye kuko nta mwana w'umuntu wari ushoboye gucungura mugenzi we kuko umunyabyaha ntiyakeza umunyabyaha mugenzi we ntabwo byashoboka kuko byasabaga processus yari yuko watigeze kumenya icyaha hanyuma agahinduka kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we tubone gukiranuka kw'Imana yacu nkuko no mu buryo buri symbolique bazanaga umwana w'intama udafite inenge hanyuma umwana w'umuntu wamuzanye w'umunyanenge nyinshi w'ibyaha byinshi akamurambika ikiganza mu ruhanga noneho akashyiraho wa mwana w'intama ibyaha bye umwana w'intama agapfaza z'ibyaha bye umwisirayeli agataha aguwe neza ari nta byaha afite kubera yuko hari igitambo yabonye cyamutambiwe ngo kuko processus yari imeze niyo mpamvu Yesu ahinduka inzira aho ahindukira inzira ni ku musaraba aho ahindukira irembo naho ku musaraba aho atanga ubugingo bwe kubwo intamaze reka nsome ntarasoma undi murongo cyangwa je vais revenir kugira ngo nsome kuri yo bari abajura n'abanyazi reka tumanze turebe mu baheburayo mu baheburayo igice cy'icumi nge biri butworohere abari heburayo igice cy'icumi umurongo wa 19 ndageza ku murongo wa 20 ni umwami Yesu ni
numwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo ubivuga aravuga ngo nuko bene data ni gice cy'icumi murongo wa 19 ndasoma no wa 20 ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu. Ubwo iyo wumvise ijambo ubushizi bw'ubwoba wumva icyo bisobanura, kuko Bibiliya ivuga ngo kuko tutahawe umwuka w'ubwoba ahubwo twahawe uwo gushira amanga. Bibiliya yavuga abafite ubwoba bari abantu bari munsi y'amategeko kandi n'abanyabyaha, kuko Bibiliya ivuga ngo umunyabyaha ngo yirukanka nta umwirukankanyije, ngo ari kumukiranutsi we ngo shira ubwoba intare. Rero ntabwo twahawe umwuka w'ibyaha, mu yandi magambo utuma turubugira ubwo intuza turubugira ubwoba, ahubwo twahawe umwuka wo gukiranuka twakuye kuri Kristo. Niyo magambo arimo avuga hano ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu. Aha, aho hera cyane turahinjira, hahera cyane rekana ho mbanze nongera amasobanuro ho gato. Twibuke ko mu ihema ry'ibonaniro ahera cyane hagerwaga n'umutambyi mukuru rimwe mu mwaka, kuko inzira yaho yari itarafungurwa byatumaga hinjira umutambyi mukuru rimwe mu mwaka. Habaga hari irido rikomeye cyane riremereye rituma utashobora kunahareba usibye no kuhagera, hanyuma akagomba kwinjirayo ari uko ajyanye amaraso yo kwitambira, kuko uwo yagombaga kubikora buri mwaka. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo ibyo kuko byari igishushanyo, Yesu yinjiye ahera rimwe rukumbi, yahinjije amaraso ye ari igitambo cy'iteka, kandi atazongera kubikora ubundi, byarangiye bikozwe rimwe burundu. Aho hera hari iki? Niho hari muri presence y'Imana, muri bwa ko ariho Imana yamanuraga presence yayo ku ntebe y'imbabazi hariya. Noneho rero aravuze ati rero ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjira ahera cyane, cyangwa kwinjira muri presence y'Imana, mu kubaho kw'Imana, mu kubana n'Imana, tuhinjiranye tutahinjiranye amaraso y'ihene cyangwa amaraso y'intama, ahubwo tuhinjiranye amaraso ya Yesu. Atari uko turi buyatware mu gisorori muri bowl, cyangwa turi buyatware atuyaminjagira, ahubwo amaraso ya Yesu turi buyinjira. Niyo ndaje mbisobanure vara ngo tunyuze, reka mpere hejuru mbanze nsome ndangize. Nuko bene data ubwo dufite ubushize bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo, inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we. Ni ukuvuga ngo kwinjira hahera aho turi bunyure mu nzira yaduciriye. Iyo nzira yaduciriye ngo ni nshya, ntabwo yahozeho, ariko kandi iyo nzira ngo ni y'ubugingo. Nimweke niwe nzira, ni nawe bugingo, nubwo ibyo ntabisobanuraho cyane. Ngo ariko iyo nzira rerekanyura he? Iyo nzira ijya kuri data hahera cyane. Mwibuke donc kuko ahera cyane niho muri presence y'Imana, yari yabwiye ngo ngiye kwa data, kandi inzira murayizi. None arimo arasobanura ati rero ubwo dufite ubushize bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu, cyangwa dufite ubushize bw'ubwoba bwo kwinjira kwa data cyangwa muri presence y'Imana dukoresha amaraso ya Yesu, binyura mu nzira nshya, ya nzira yarimo ababwira ati ngiye kubategurira, ngiye kugenda, ya nzira ngiye kuyica. Abibwira abigishwa gutya cya 14 aho twahereye, kuko yendaga kujya kubambwa, ngiye kubacira inzira, inzira nshyashya, kandi iyo nzira ni y'ubugingo. Iyo nzira ikabinyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we. Iyo nzira inyura mu mwenda, muri wa mwenda wari ukinze ari wo mubiri. Ni ukuvuga ngo wa mwenda wari umanuye hariya wari ukinze ahera cyane, wari igishushanyo cy'umubiri w'Umwami Yesu, ari wo igihe wari utaratabukamo kabiri ntabwo twari twemerewe kwegera Umwami, kwinjira muri presence. Ni ukuvuga ngo uwo mwenda utaratabukamo kabiri ntabwo twashobora kwinjira muri presence y'Imana, cyangwa ahera ntitwashobora kwegera Imana. Ariko kiriya kikaba cyari igishushanyo cy'ukuntu tudashobora n'ubundi kwinjira muri presence y'Imana igihe Yesu ataraba igitambo cy'ibyaha byacu. Akaba ariyo mpamvu iyo Yesu apfuye, fata urugero urebe ukurikije nko muri Matayo igice cya 27, umurongo wa 51. Bibiliya iravuga ngo ariko Yesu yongera kuvuga ijwi rirenga aho yendaga gukura. Ni ukuvuga ngo bikurikiranye na crucifixion no kubambwa. Hanyuma Bibiliya avuga ngo Yesu yongera kuvuga ijwi rirenga aratanga umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero, utabukamo kabiri, utangirira hejuru ugeza hasi.
ni ku gihe cyose Yesu yari yagiye abivuga ni murewe ari kuri Saint-Sène mbere ku gice cya 13 ari matanga igaburo ryera yari yafashe umugati arawubriza arawumanyura arababwira ati rero uko uyu mubiri nkumanyuye uyu ni umubiri wanjye ni kugiye kumanyurwa ni kugiye gutabuka uyu mubiri ni sembore ya wa mwenda warukingirije hera ugiye gutabuka ni sembore nanone y'umubiri wanjye yuko ngiye kubutabura igorogota nziza ibyaha byanyu hanyuma bigatuma mushobora kwinjira muri presence y'Imana mugashobora kwinjira ahera Imana idufashe kugira ngo dushobore kubyumva dushobore kwinjira muri yo presence y'Imana tunyuze mu nzira nshyashya umwami yadukinguriye ariyo ica mu mubiri we ibyo bishakitse gusobanura gute nukuvuga ngo nubwo hashize imyaka hafi 2000 uyu mubiri uyu mwenda ukingirije ahera waracitse umubiri wa Yesu waratabutse hanyuma twarabonye inzira nshyashya ariko ntabwo iyo nzira gukingukira kuzageza munsi wowe ubwawe uyiciyemo reka nongere mbisubiremo ntabwo nubwo hashize imyaka hafi 2000 umwenda ukingirije ahera wari igishushanyo abatambyi baragiye kubona bakabona utabutsemo ahera hahera hakarangara muri ya presence y'Imana nubwo hashize imyaka hafi 2000 umwami Yesu yarapfuye ku musaraba ariwe wari umubiri nyakuri wa kiriya gishushanyo cya wa mwenda wari ukingirije ahera nubwo biratambutse gutyo ntabwo urashobozwa guca muri iyo nzira nshyashya yaguciriye kuzageza igihe wowe ubwawe ugiciyemo kuko kuba yarabikoze ntabwo bikwinjizayo ahubwo bigusaba kuko wowe ubwawe ufata icyemezo cyo gucayo reka nze nisobanure kugira ngo ushobore kubyumva iyo umwami Yesu arimo avuga hano akavuga ngo nigenzira hanyuma ntawe ujya kwa data njyewe ntamujyanye ati ariko nigenzira nige kuri nige bugingo hanyuma yarangiza akavuga ati uburyo ndinzira nuko ndirembo hanyuma umuntu yinjira muri nge ni ukuvuga ngo birasobanura yuko bigusaba kuko mwibuke hano mu Baheburayo haravuze ngo nuko ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera n'amaraso kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu ayo maraso ya Yesu ntabwo ari uko uri buya proclaim ufite ngo amaraso ya Yesu nanyinjiza hera oya ntabwo ari muri ubwo buryo nta nubwo nanone ari uko utekereza amaraso ya Yesu mu bwonko bwawe nabyo ntabwo ari byo ahubwo n'uko uri bwemere gupfana na Kristo kuko yaravuze ngo utanywa amaraso yanjye ntaryo umubiri wanjye nta bugingo afite muri iki nabwo ntabwo birangirira kuri Saint-Sène kuko iyo turiye umubiri tukajya ku meza y'umwami tukahazwa tukafata ukaristiya ibyo ngibyo dutamira mu kanwa nimwibuke Yesu arimo atandukanya ibintu by'umwuka n'iby'umubiri igihe yatangaga urugero rw'uburyo bwo guhumana abafarisayo bavuze ngo bigishwa be barya batajanditse intoki yatandukanyije iby'umuntu w'imbere n'iby'umuntu w'inyuma iyo uriye utamiye mu kanwa ukaristiya cyangwa igaburo ko muvure dutu ukurikije idini ryawe ubishyira mu kanwa hanyuma bikamanuka inzira yabyo ipise tu ariko umuntu w'imbere akeneye kurya ariko rero nawe afite we arya akanwa ke arisha nakahe ni henshi ariko reka nkotinge hamwe akanwa umuntu w'imbere arisha na matwi kuko kwizera kuzanwa no kumva kandi ukumva ijambo rya Kristo mu ba Roma igice cya 10:17 nukuvuga ngo rero iyo Yesu akubwira kunywa amaraso ye akakubwira kurya umubiri we biragusaba ngo wowe ugire mindset imyumvire yumva uru rupfu rwe yapfuye ku bwawe kuvuga ngo amaraso n'umubiri presque byose ni kimwe byose biri mu mubiri w'umwami Yesu hanyuma ubwo niba warabyumvise rero Bibiliya iravuga ngo nuko rero niba mwaramumenye ngo ubwo mwapfanye nawe ngo ababatirijwe muri we ngo ntimuzi ko mwebwe ababatijwe muri Kristo burya mwabatijwe mu rupfu nk'urwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa data namwe ariko mugendera mu buzima muri nouveauté de vie mu buzima bushya aho ni mu wari mu gice cya 6 ni ukuvuga ngo niyo mpamvu igihe cyose Bibiliya idusaba ngo aba Kristo Yesu n'ababambye kamere n'irari n'iruba ryabyo Paul yazatanga temoignage ye afutanga temoignage y'agakiza akavuga ati rega nabambanywe na Kristo ntabwo nkiriho ni Kristo uriho muri iki ni ukuvuga ngo inzira guca muri iriya nzira nshyashya yaduciriye yinjira muri presence y'Imana
nugupfa kuri kamere yawe nugupfa ku muntu wa kera nawe nuguca muri iriya nzira mu yandi magambo nawe nuguca ku musaraba ugenda inyuma mu birenge by'umwami Yesu kuko iyo nzira yaguciriye iroroshye cyane yarayoroheje yabaye irembo ry'intama kugira ngo uce muri we kuko ni we rembo unyure muri we rembo hanyuma ushobore gusingira wambuke ushobore kubona urwuri kandi urubone ku bwinshi noneho rero yavuze ngo hari abantu babajura n'abanyazi ngo bajura n'abanyazi ni abantu bose badaca mu irembo ry'intama batemera guca ku musaraba batemera guca mu rupfu rwe batemera gupfa kuri bo badapfa kuri kamere yabo ariko bakizera gushobora kubona urwuri kandi nyamara badaciye mu rupfu rw'umwami Yesu Yesu aravuga ngo abo ni abajura kandi ni n'abanyazi ngo abo bose burira urugo batanyuze mu irembo kuko irembo ni ku musaraba hanyuma arangije aravuga ati rero aterega atabambanjirije bose ati burya bari abajura n'abanyazi iyo avuga bamubanjirije rero ntuze kubyumva ngo ubwo ne Eliya ni Mose ni oya ntabwo ari abari mavuga ko ari abajura n'abanyazi ahimwe aravuga ati ibintu byose cyangwa reka mvuge ngo predication inyigisho yariyo yose imvugo yariyo yose yavuzwe yizeza abantu ubugingo ariko bidaca mu rupfu ibyo byose ni ibintu bikwiba ubugingo ahubwo ni ibijura bikwiba kuko bizakurimbura ni ibijura ni n'ibinyazi ntabwo rero ari abamubanjirije gusa ni n'ibindi uyu munsi bimukurikira ibyo tujya twita foi evangile bwa butumwa ubwo Paul ajya yita ikindi abagoreka ubutumwa bwiza bakabaha abantu ikindi ntibabacishe ku musaraba ntibababwire yuko inzira ijya mu ijuru ari imwe niyo mpamvu yavuze ngo ni irembo rifunganye hari n'ikindi kiyira kigali cyo kurira inkike hari ahugurira ariko inzira ifunganye ni ugupfa kuri kamere yawe ni ugupfa kuri wowe kugira ngo Kristo asigare ari uriho muri wowe niyo nzira yonyine ibyahoze ari indamu yawe bigahinduka igihombo noneho rero Bibiliya igisobanura igasobanura nk'intwari zo kwizera urugero n'abantu nubwo bari mu isezerano rya kera isezerano ritarasohora ibyo twiringira ibyo biringiraga bitarasohora ariko babibayemo nk'aho byasohoye reka ntange urugero rumwe fata urugero rwa Abel ngiye gutanga urugero rw'umujura n'umunyazi okay dufate Kayini dufate Abel ni ukuvuga ngo hariya kuko Imana yashyize abantu bose muri bo yashyizemo mind ya connaissance y'umusaraba Abeli agize revelation yuko adashobora gutambira Imana ibintu bidafite ubugingo kuko ibishyimbo ntabwo bifite kuko ubugingo Bibiliya iravuga ngo ubugingo bwo mu maraso ntashobora gutamba ikintu atambira Imana kuko ni we witambira ofete kugira ngo yiyunge n'Imana kandi we afite ubugingo ubugingo bwe n'ubunyabyaha none ko ubugingo bwe ari ubunyabyaha akeneye ubundi bugingo bwamubera impungano ntashobora gutanga ibishyimbo rero kuko mu bishyimbo nta bugingo bubamo hanyuma aratanga igitambo cy'amaraso gifite ubugingo igitambo cy'ikiremewe igitambo cya Kayini cyo kiranzwe cyo cyanzwe kubera iki kubera yuko yatanze ikintu kidafite ubugingo kidashobora kumubera impungano Imana akagira ishyari Imana ikamubwira ati ya ibyaha biri tugatuka ku muryango w'umutima wawe ni wowe kubitegeka ati wowe wakora ibyiza se ntiwakwemerwa nawe kora ibyiza nawe wemerwe aho kugira ngo ujye kurakarira ahubwo abakoze ibyiza bakemerwa urumva niho Bibiliya igikomeza muri iyo mvugo mu buryo muri symbolic igira ngo twigishe ikavuga abantu bakomeje inzira ya Kayini abora bakomeje inzira ya Kayini bose ntabwo ari uko badasenga Imana si uko badashaka Imana ahubwo bayisenga mu buryo idashaka ko bayisengamo Imana ishaka ko uburyo tuyiramyamo uburyo tuyisengamo ari uburyo yatweretse kwisengamo uyu munsi rero uburyo yagenye bwo kugira ngo tuyegere ni bumwe umuntu w'umunyabyaha udica muke ugotomera ibyaha nk'ugotomera amazi nta kundi kuntu yabana n'Imana keretse yemeye inzira Imana yamuciriye ariyo nzira yo kumwoza ibyaha kugira ngo abane n'Imana yera ubugira kenshi cyane okay ubwo rero bikaba bisaba kugira ngo ace muri ya nzira kandi kuhaca ni ukuvuga ngo ni ukurenonsa ni uguhakana ku ngeso zawe ni ukurekura ibyarindamu yawe bigahinduka igihombo kubwo kunguka Kristo ingero zose dufite muri Bibiliya
ingero zose dufite muri Bibiliya z'abantu zitwigisha ibirebana n'ubugingo nuko uvuga ngo bihora ari ni mvugo imwe ariko ifite igitekerezo ni kimwe ariko gifite imvugo nyinshi kugira ngo bigerageze yuko n'umuntu waba afite imyumvire iri hasi abe yashobora kubyumva niyo mpamvu bivuga muri Imana bivuga muri style nyinshi Yesu agaca umugani ati ubwami bw'Imana bugeranya n'iki nabugeranya n'umuntu wabonye umuri muri mozahabu aratahagurisha ibyo yaratunze byose arabigura ibindi bintu byose kugira ngo agure uwo murimo ni ukuvuga ngo akagereranya agakiza kuronka ubugingo ni zahabu nziza ni iki giciro gikomeye kurenza ibindi byose bigomba gutuma ugurisha ibindi bintu byose ibyo ibindi byose witaga ko bifite agaciro witaga guha ryo bikumariye ukabigurisha byose kugira ngo ushobore kuronka wa murimo utagurishije byose ntiwawuronka kuko uwo murimo urahenze ni uw'igiciro kirenze cyane igiciro kandi igiciro umuntu wese ashobora kugura nuko uvuga ngo agakiza igiciro cyako nubwo gahenze cyane ariko ni ingeso zawe zose ufite ugomba kurenonsa kuri zo ukakabona ubwo bugingo ukabwakira ubwo buzima bwo mu bumana uko kuba muri presence y'Imana ugashobora kubibona buri munsi mu buzima bwawe kuko twifuza Imana yuko ibana natwe tukifuza ko Imana itugirira neza ariko tugashaka ko tuguma tuyihamagara mu ijuru ahantu yo tuyihamagara ahantu iri ahera iyo ikatwumvira iyo natwe tukihamira inaha ariko nyamara yo ibihamagara iti ntabwo nshaka icyo kintu cy'iki distance cy'umworero uri hagati yanjye nawe ibyo nyifuzaho kamwe ngwino jyewe ubane ube muri jyembe muri wowe nibyo Imana idushakaho kuko za formule dukomeza gukora buri munsi dusenga Imana ibiyo icyo ni kinyejana kitakibaho ntabwo dusenga Imana ibiyo ni Imana igendera muri twe igakorera muri twe igatura muri twe iyo Paul arimo avuga ati twebwe rero ahubwo itwegereye cyane kurenza n'umwenda twambaye ntabwo turi muri babandi bakabakaba bashakisha batazi yiri ariko kugira ngo ize muri wowe urwo rusengero hahera Imana yaje gutaninga ikavuga iti rero aho hera hahera aho hahoza ari urusengero watinjirwaga uyu munsi ndashaka kuestablishinga mu muntu ibyo ngibyo bikorwa kuko umuntu yemeye guca mu nzira shasha yakiriwe ica ku musaraba agaca ariyo ryarembo ariwo wa mubiri wa Kristo watabutse akaba ashaka yuko nawe rero mu byukuri umubiri wawe w'ibyaha utabuka kugira ngo ushobore kubaho umubiri wawe w'ibyaha umuntu wawe wa kera aragomba gutabuka aragomba gucaga gurika kugira ngo ushobore kwinjira ahera ushobore kwinjira muri presence y'Imana ngo kuko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo biroroshye cyane abantu bari vugira ngo hanwe Yesu niwe nzira niwe n'ukuri n'ubugingo ati rero nimuze kwa Yesu nimwakire mugakiza mwakire umwami Yesu umuntu akavuga ngo wowe ibyo ngibyo niba byoroshye umwami Yesu ndakwakiriye ngo nube mu mutima wanjye ngo nuture muri iki it's not enough but ntabwo ibyo bihagije ariko ibyo ni intangiriro y'urugendo ariko ntabwo bihagije yero ntabwo umuntu yavuga ngo yatangiye urugendo uyu munsi yafashe ingamba z'uko agiye kujya muri Amerika ngo narangiza agende agure pasiporo namara kugura pasiporo avuga ati it's okay ubu nageze muri Amerika ntabwo bishoboka ni ukuvuga ngo hari processes zindi zigiye gukurikira hari wuzuze forms zisaba uzashake visa ushake amatike kuzageza umunsi uzagererayo uriyo nibwo uzavuga uti rero dream yanjye iyerekwa ryanjye ryagezweho iyerekwa ryacu ni ukubana n'Imana kandi kubana n'Imana ntabwo tuzabana nayo iyo ho tuvuga mu ijuru tutabana nayo inaha kuko Imana Yesu atwigisha gusenga yaravuze Imana yaje kwetablisha ubwami bwayo inaha kugira ngo icyo ishaka kibeho muri jye nk'uko kibaho mu ijuru rero urumva igihe cyose ibyo bitarashoboka utari mu bwami bw'Imana ntabwo uzashobora kwinjira mu bwami bw'Imana
aho uvuga mu ijuru ntabwo bishoboka. Imana izaza gutwara abayo, abasanzwe babana nayo, abayo bafite pasiporo yayo bari inaha. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo turi abana b'Imana kandi dufite citoyenneté yo mu ijuru, ntabwo tukiri abisi, turi mu isi nk'abashyitsi n'abimukira, ntabwo turi abisi. Rero abo bantu bafite pasiporo y'ijuru niba Imana izaza gutwara, ntabwo izaza gutwara abantu bafite pasiporo y'isi kuko nabi ikindi gihugu. Rero ni ukuvuga ngo turi hano turi abana b'Imana, turi hano turi ubwo turi muri kingdom, mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu tugomba kugira iyo mindset kandi tukabibamo buri munsi, tunyura mu irembo. Kristo ni we rembo, tutari abajura, tutaba abanyazi. Kuko kuba umujura n'umunyazi ni wowe uba wibeshya, ni wowe ufite uba wiyiba ubugingo bwawe kandi ukanyagisha ubugingo bwawe. Ubitongeyeho ko ushobora kuba umwigisha mubi wanyagisha n'ubugingo bw'abandi kubwo kubabeshya, ariko urumva hari uwica abandi ariko nawe atiretse. Ariko icyo ndimo mvuga ni uko warwana no gukiza ubuzima bwawe, kuko nukiza ubwawe nubwo abandi buzakiriramo, Imana ibagirire neza. Reka dusenge dusoza. Data, mu izina rikomeye rya Yesu, ndagushimira kubw'urukundo wadukunze muri Kristo Yesu, aho waduhereye muri we ubuzima bw'iteka, hanyuma kandi muri we tugashobora kubona umwuzuro w'amasezerano yose wari waradusezeranyijeho kugira ngo tube ubuturo bwawe, ugendere muri twe, bukorere muri twe. Ndagushimira imbabazi zawe kuri twe, kandi ndagushima ko ari wowe watangiye umurimo muri twebwe uzawusohoza, kugira ngo dushobore kwenjoye kwishimira ibyiza Imana yadukoreye muri Yesu Kristo. Ndabigushimiye Data, mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu. Amen.